Matama ya Bigega. Umugabo Bigega yabaye aho maze abyara umwana w'umukobwa Matama. Yari yaravukanye isaro mu ntoki, ntihabe hagira uhirahira ngo ari mwake. Mibambwe umwami w'u Rwanda atambagira igihugu, acumbika hitwa i Remera rya Kanyinya. Mu gicuku gishyira inkoko, Mibambwe yumva umwana urira, ariko ntiyamenya aho aririra. Mibambwe arabyuka, abaza abaraririza ati, uwo mwana urira araririra he? Baramusubiza bati, ntawe twumvise. Umwami ati, nimujye kubaza abaja n'abashumba uko bamenya aho umwana aririra. Babajije barabahakanira. Umwami ati, nimujye kubariza no ku baturanyi. Abo babajije bose bakabahakanira bati, nta mwana twigeze twumva arira. Ubwo Mugunga wa Ndoba, umugaragu wa Mibambwe, yari yagishishije inka mu Bugoyi, nawe yumva umwana arira. Abaza abagaragu bati, uwo mwana araririra he? Bati, ntawe twumvise. Ati, nimujye kubaza mu gikumba cy'inka. Abashumba barahakana bati, nta mwana twumvise arira. Bucya Mugunga acyumva umwana urira, ati, sinakwihererana ibi bintu jyenyine. Mugunga ajya kubibwira Mibambwe. Agitunguka mu irembo arasuhuza. Mibambwe ati, nta kubaho ijoro ry'ejo mu gicuku gishyira inkoko numvise umwana urira, ageza mu gitondo arira, n'ubu ndacyamwumva. Mugunga ati, nanjye nicyo cyari kinzanye ngo mbikubwire. Nanze kwihererana ibyo bintu, nabajije abantu bose twari kumwe ko nabo baba bumvise umwana urira, barampakanira. Mbajije mu baturanyi barampakanira, mperako mena ijoro nza kubikubwira. Mibambwe ati, dushaka uko twabona uwo mwana, ndetse noneho ndumva yasaraye, ntakibasha no kurira cyane. Nuko Mibambwe yohereza intumwa ahantu hose, yohereza na Mugunga, aramubwira ati, genda ushaka uwo mwana, numara iminsi 3 utaramubona uzaze dushake ubundi buryo. Yohereza n'umuntu kwa Kimenyi, umwami w'i Gisaka, ngo amubarize aho uwo mwana yaba aherereye. Babibwiye Kimenyi ati, abami b'i Rwanda ntibaba bapfa. Umwana bura arizwa n'iki? Abana bino barabuhagira bakarira, bakora nabi babahana bakarira. Intumwa irazibwira Mibambwe uko Kimenyi yamusubije. Mibambwe ntiyabyumva. Buracya atumba undi muntu kwa Muzora, umwami wo mu Ndorwa, nawe agiye kumusubiza ati, Mibambwe ni umusazi. Abana bose bo mu gihugu cyanjye ngenzura igihe baririra. Babwiye Mibambwe uko Muzora yamushubije, arumirwa, ariko ntiyashirwa. Buracya atuma kuri Rumanyika, umwami w'i Karagwe, ngo amurangire aho umwana yumvise aririra. Rumanyika aramusubiza ati, mbese uwo mwana ntarira nk'abandi bana? Ati, sinabona icyo musubiza. Mibambwe abonye abo bami bose batamubwiye neza iby'uwo mwana urira, ahamagara abagaragu be bitwaga indongozi, arababwira ati, nimujye kunshakira aho aririra. Dore mbohereje muri 8, nimujyane na Mugunga. Abagaragu baragenda bagera kwa Bigega, bararamukanya, baramubaza bati, ntiwamenya aho umwana aririra muri iki gihugu cyanyu? Ati,
umwana urira ni uwanjye. Yanze kuvamo umwuka, naho ubundi agiye gupfa. Umwana amaze icyumweru cyose arira. Mugunga ati ese ntiwamenya ikimuriza? Bigega ati ni isaro yavukanye mu ntoki, ntihabe hari uwari mwaka. Bukeye bagiye kumwuhagira, isaro rigwa hasi, inkoko irarimira, umwana arira ubwo. Bagiye kwica inkoko ngo bariyake, umukara urayimira. Bagiye kwica umukara, imbwa irawumira. Bagiye kwica imbwa, ingwe irayimira. Bagiye kwica ingwe, intare irayimira. Bagize ngo bice intare, imbogo irayimira. Bakurikiye imbogo ngo bayice, inzovu irayimira. Nuko inzovu yigira mu ishyamba. Mugunga abaza Bigega ati iryo shyamba se muzi aho riherereye? Bigega ati turahazi, ariko twese turaritinya, ntawe urigeramo. Mugunga ati duhe uritwereka. Bigega ati ko muri bake? Mugunga ati ntacyo bitwaye. Mugunga n'indongozi baragenda, bageze mu ishyamba batangira kuritema, bararitwika. Inzovu iravumbuka ihunga, bayihurizaho amacumu barayica. Barayibaga, bayikuramo ibyo yamize byose na rya saro. Mugunga ararijyana, agitunguka kwa Bigega bavugiriza impundu icyarimwe. Mugunga aragenda ahereza umwana isaro. Umwana aherako arahora, ahereza Mugunga amaboko. Mugunga aramuhagatira, amuha amata, umwana akira amarira. Bigega ashimira Mugunga n'indongozi, amutuma kuri Mibambwe ati guhera ubu tubaye inshuti, kandi umenye ko abami b'i Rwanda barusha abahanda ubwenge. Sinjye wahera hahera umugani.